nimi mani kwishimira ibyari byagufasha bikura kure mu izina rye. Ibyo ngibyo ntibigifite ikiba cinjira. Mugiye kubona abadayimoni birukanka hano, mugiye kubibona kano kanya, komera Imana amashibeshe. Mugiye kubona abadayimoni birukanka hano, basohoka birukanka. Kubona abadayimoni birukanka hano, birukanka bagenda bashenda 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 bashenda. Ye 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 ye. Oh pate solete nene te so male sozi nene pale te sozike hele ne so pakere sozi. Umuhanuzi agihanura yaravuze ngo Yehoshafati yemwe n'Abisiraheli mwese ngo nimwumve ubuhanuzi bw'Uwiteka ngo ziriya ngabo zabateye ngo nimugire ubwoba muri iyi ntambara ngo nta nimba waravuganye n'Imana ntukarwanirire Imana. Nimba Imana yaravuganye nawe, Imana ntikeneye support. Ibyawe izabirinda igiye ibikore neza. Ariko uzi abantu babundi gufasha Imana gukora, wowe urafasha Imana gukora iki? Washobora iki se? Ngo muri iyo ntambara ntabwo muzigera murwana. Icyo mugomba gukora cyonyine, mwireme iki inteko. Mbabwiri ijambo rikomeye, nimba Imana igusezeranyije ukabuzi neza ko ariyo wavuganye nayo, kuko hari abavugana n'abantu bakagira ngo bavuganye n'Imana. Ba histori ntoya se, igihe kimwe ntagakizwa, ariko mu rugo iwacu cyangwa se aho nari ntuye hari umuhanuzi mushiki wanjye. Mungu mwitwa Bizimana akora amasengesho y'iminsi itatu Imana yamuhaye. Mwumva ukuntu abantu bajya bavugana n'abantu bakabuya ngo bavuganye n'Imana. Hari abantu bishyize amasezerano bakayishyuza Imana, ariko Imana itarigeze iyatanga. Reka nkubwize ukuri, hari amasezerano y'abantu n'amasezerano y'Imana, kandi kubitandukanya biragoye. Itorero nimba ritizi iki kintu rizagwa hano mu rwobo. Niyo mpamvu abakristu benshi birirwa birukanka ku bahanuzi kugira ngo babahanurire. Ariko reka mbwize ukuri, ubuhanuzi bwa mbere ni Bibiliya, kandi ubuhanuzi bwa kabiri ni wa muntu koko uvugira Imana ariko adakeneye mwiki indamu. Kandi aho murahumva se, umuhanuzi akavugira Imana adakeneye indamu. Indamu ikindi, umuhanuzi bwose kugira ngo bumanuke, bumanuka kubera ko habaye impamvu. Uti impamvu yihese? Ni ukuvuga ngo kugira ngo ubuhanuzi bumanuke, ni uko abantu baba bavuye mu isi y'umubiri bakajya mu isi y'umwuka. Ariko umuntu wabwira ati mpa amafaranga ibihumbi ijana agahantu hakanuye ngo re, ubuhanuzi bw'ibihumbi ijana, ubuhanuzi bw'ibihumbi magana abiri, kugeza ari ku buhanuzi bwa bitanu, mwabaye gute? Bibaho? Ubuhanuzi buhanurwa kubera yuko habayeho abantu ubusabane n'Imana, abantu bagasabana. Noneho intebe y'ijuru ikanyeganyega, Imana ikamanuka ikavuga ngo noneho ndaje. Haleluya! Ikintu ntabwo Imana ipfa kumanuka gusa. Rwagaso, dushobora gusenga hano tukamara ibyumweru bibiri Imana itari yamanuka. Imana ubanze ugosore ubuhanuzi baguhaye, ubanze urebe nimba hatarimo ubw'abantu uri kwishyuza Imana.
noneho mungu bizimana ngiye nangira umva n'ari umucuruzi cyangwa se nikora kandi kazi